Hello guys, ndabasuje cyane mbahaye ikaze nanone kuri channel ya Innovation and Electrical. Hanyuma rero nkuko mubona iki ni ikigo kinini cyane. Murabona ko gifite na ligne yacyo y'amashanyarazi. Iki kigo rero ni uruganda ruzajya rutunganya ibitunguru. Ibitunguru mbega no kuvuga ngo ibitunguru bizajya biva mu bahinzi. Bimwe bibanze bice muri uru ruganda nyine babitunganye neza, niba bazanabyumisha simbizi, hanyuma nibirangiza bibone bijye ku isoko. Hanyuma rero nshaka kubereka mu gice cy'amashanyarazi, nshaka kubereka mu ruhande rw'amashanyarazi. Nyine murabona iyi ni ligne y'amashanyarazi ituruka ipfo cyane. Reka mbereke, reka mpegere neza reka mpegere neza murebe ahantu iyi ligne ituruka. Iriya pfo kure cyane. Yes, nkuko mubibona rero hejuru ubundi ni ligne y'amakabure ane. Ni amakabure ane. Wakwibaza utese niba ari amakabure ane aturutse ipfo aje hano muri nino transformer, ubundi byifashe gute? Rero iyo ari amakabure ane, iyo ari piloni cyangwa se ipoto y'amakabure ane, ni ukuvuga ngo haba harimo trifaze, haba harimo faze eshatu, hari nazo zimanuka zikaza nyine hano kuri transformer. Hanyuma kabure ya kane rero murabona iya kane hejuru, yiriya ya kane rero aba ari mizaratere cyangwa se earthing cable, aba ari mizaratere. Yo ibimanuka iraza nyine ikamanuka, yarangiza igahita izamo hano hasi. Ivuye hehe? Ivuye hejuru iriya. Yes. Ndakeka rero birumvikanye. Hanyuma rero ni ukuvuga ngo iyo zivuye ipfo muri medium voltage, mbere yuko zinjira muri transformer, iyo cable zivuye nyine, iyo cable zivuye kuri ligne hejuru ku ipironi, ziramanuka zikamanza zikinjira muri fuse. Ndakeka muri kuzibona hariya hejuru. Yes, utungutu dusa nk'utumanuka nyine. Hanyuma izi ni fuse. Buri cable cyangwa se buri ligne, buri phase iba ifite fuse yayo. Hanyuma hirya murahabona, yes, utungutu. Hirya murahabona utu tuntu tuno duhagaritse, dore ngaka ka mbere, ngaka ka kabiri, ngaka na ka gatatu. Hanyuma rero utu tuntu mberetse batwita surge arrestor. Yes, surge arrestor. Hanyuma icyo tumara utu tuntu, mbega ni turinda inkuba. Yes, ni imirinda nkuba. Hanyuma rero iyo umuriro cyangwa se iyo umuriro uvuye ku ipironi, mbere yuko winjira muri nkingi transformer, ugomba kumanza waca mu mafuse. Buri faze iba ifite fuse nkuko mubireba ahangaha. Yes, utu tumanutse nyine tuba ari fuse. Ni ukuvuga ngo dore ngiyi fuse ya mbere hano iburyo, iyo hagati nayo ni fuse, yo ku ruhande nayo ni fuse. Mbibutsa ko fuse nyine ni fusible nyine. Fuse ni icyongereza, hanyuma fusible ni rwa rurimi dukoresha nk'abanyarwanda nyine, ariko rw'urutirano. Yes. Hanyuma rero zigasohoka muri fuse, ziza zikinjira nyine hano muri transformer. Yes. Iyo zimaze kwinjira nyine muri transformer ihita ikora akazi kayo ko gukora step down. Igabanya icyo bita voltage. Ikagabanya voltage, ni ukuvuga ngo niba umuriro uturutse ku ipironi ufite 30 kV, transformer ihita iwugabanya ikawushyira kuri DC20, hagati ya phase na netre DC20. Hanyuma
hagati ya faze ebyiri ukaba ari 380 volte 380 cyangwa se wenda 400. Ndakeka byumvikanye rero. Hanyuma rero iyo imaze gukora akazi kayo, hano sinzi niba biri kugaragara, hano murabonaho kabure enye. Yes, kabure enye cyangwa se kabure imwe nini ariko irimo insinga enye. Ni izi ngizi mubona zisa nk'izinsinga zinze ukuntu, ariko nyine iriya ni style yo kugira ngo use nk'uzigama urusinga rutazaba rugufi. Yes, hanyuma hagasohokamo igikebo kinini kikamanuka hano kw'iyi nkingi. Sinzi niba muri kuyibona neza, mucyo wabaye mwinshi, ariko nyine nta kundi nyine icy'ingenzi nuko ibyo mvuga biri kumvikana. Hanyuma rero iki gikabure kinini gisohotse muri transformer cyo gifite size ya 4x50 mm². Bumva ko ari kabure nini bigomba kwarimanta ahantu hanini. Yes, ino kabure rero ivuyemo hano muri transformer yamaze gukora icyo bita step down, nyine ikuramwo umuriro yarangiza ikawumanura ikawuzana mu cyo bita armoire. Mu cyo bita armoire cyangwa se distribution board. Iyi ngiyi rero ahangaha niho ubundi niho navuga ngo niho centre y'umuriro, kuko niho hahita hazamwo utundi tuntu ngiye kubereka. Ino distribution board rero ibiri mu icyo ubundi, reka dufungure turebe. Yes, ndakeka mwayibonye ibintu birimo. Ino distribution board rero ni ukuvuga ngo tuba dufitemo ya kabure ivuye hehe? Ivuye kuri transformer iriya hejuru, isohotse muri transformer. Aka kanya tuvugana rero harimo umuriro. Ndirinda gukoramo n'intoki kugira ngo utaza kunyemeza ukankorera ibyamfura mbi, ariko nyine ni ukuvuga ngo mwitegereze neza. Reka manze nyine nse nk'ubereka ibintu birimo byose. Uri kubona iki sasa? Ngira ikintu uri kubona, yandikire muri comment mbere yuko nambisobanura. Uri kubona mwiki? Okay. Sasa rero ni ukuvuga ngo ya kabure naberetse ivuye muri transfo hejuru, nyine iramanuka ikaza ikinjiramo hano. Dore niyo yiyi ngiyi. Yes, niyo yiyi ngiyi. Iyi iraza rero, niyo yiyi ngiyi rero irimo insinga enye niba mubibona neza. Kandi wabona hari abantu batazi aya mabara ngo ni bwoko ki. Byaba bitangaje. Aya mabara ni umutuku, umuhondo, ubururu ndetse n'umukara. Ni ukuvuga ngo harimo faze eshatu, hakabamo na netre imwe. Ziraza rero zigahita zinjira muri MCCB circuit breaker. Mu moko y'ama circuit breaker hari video nabakoreye y'amoko yose ya circuit breaker. Iyi ngiyi niyo bita MCCB, kandi ndakeka binanditseho niba mubibona. Ntabwo bigaragara. Yes, mwayibonye MCCB ya ampere 160. Hanyuma zigasohokamo zikinjira mu utu tuntu dutatu. Ese ni utuhe? Wakwibaza ngo ni utuhe? Utu tuntu dutatu rero batwita current transformer. Hanyuma zinjiramo zisohoka nyine, zigahita ziza zikongera zikinjiramo hano muri MCCB ya kabiri. Dore ngiyi hano MCCB ya kabiri. Zisohokamo rero zigahita zinjira muri cable. Iyi ngiyi ino cable nuko mutayibona. Yes, dore ngiyi hano. Iyi cable rero niyo ihise izamuka hirya. Ndaza kuhabereka muri power house.
aho tuzakorera utuntu twacu kugira ngo twarimate amamashini n'amamoteri bizaba birimo hano. Hanyuma rero iruhande rw'iyi MCCB urahabona iki? What is this? Aka kantu gatukura kitwa ngo iki? Aka kantu gatukura kitwa SPD cyangwa se Surge Protector Device. Cyangwa se bifata uko byumva, Surge Protection Device, cyangwa se icyo bita mu gifaransa parafoudre. Parafoudre fora ni iki? Parafoudre ni iki ubundi? Nkaho umaze igihe ukurikira Innovation and Electric, ubundi parafoudre ni iki? Parafoudre mu kinyarwanda bayita umurindankuba. Iyi ni umurindankuba rero. Hanyuma mu murindankuba nyine urabona tukaba dufitemo cable cyangwa se isinga y'ubururu y'icyatsi kivanze n'umuhondo kijemo hano. Ni ukuvuga ngo izi connection zose ubonamo hano, izi ni earthing cable cyangwa se misarateur. Urabona ko hari agafasheho hano, akandi mu tuntu twinshi. Hanyuma rero ni ibingibi ya cable nababwiye isohotsemo rero. Reka twongere tumanze twegekeho kwanza turangiza twigire abejo. Ya cable nababwiye rero, ya cable nababwiye isohotsemo izaza ikomeze hirya. Yego, iraza rero ya cable maze kubereka, iraza turi gukora urugendo. Ubwo ni ukuvuga ngo iraza ikinjira muri aka kazu gato yamubona. Aka niko bita power house, niko tuzagira control room. Cya gikabure nababwiye ni iki ngiki rero. Iki gikabure nicyo nababwiye rero kivuyemo hariya. Iyi ngiyi ikaba ari 4x35 ya kabure nababwiye, 4x35. Rero izinjira muri aka kazu rero, nirangiza ihita izamo hano, izahita izamo hano muri ino DB iri hano. Reka dufungure turebe ubundi byifashe gute. Iyi ngiyi rero izaza yinjiremo hano murabonamo utu tuntu turimo utu ngutu. Hanyuma ubungubu harimo indi cable ya 4x25 izahita ajya kwarimata amamashini kugira ngo akazi ubundi gatangire gakore neza. Yes, mberetse ibingibi rero, ibindi naha mukanya cyangwa se naho ubutaha. Sawa.